Umukobwa utinya imbwa ari kumwe n'amabawunsa. Do nguwo arirutse. Kumwe n'izindi. Nguwo arirutse. Umva ngo ari kubara. Murebe imbwa ari gutinya. Reka nze nyirereke. Dore ngiyi Simba. Aho sha yanamufata mwa. Mbega abakobwa beza, murasetsa, murakanze. Si oh mama. Ko burya u Rwanda dufite abakobwa. Reba abakobwa babiri. Oh. Iyi ni 1G, no ni G100. Njyewe ndi cya kirindazi bakita ngo iki? Tugende mo imbere. Aha. Fasha, tugende mo imbere, cya kimbwa gitakira aje. Utinya imbwa se? Fasha, nuntwara kuri ya mbwa n'izina ry'Imana urabura umugome. Ego yimwereke. Hagarara aho. Ah, ako byo ni n'igisore. Ako irambwa byo ni n'igisore kandi koko agize ubwoba bya nyabyo. Simba. Ehe ehe ehe. Sisi de si. Simba. Sisi dasi. Ubwira gusuzuguye nyine. Hagarara utuze wabwaye Kimenyi. Kimenyi nzakurasa n'itopito. Uzirusha ubu noneho nubwo cyaza kagitari. Nagize ngo kino ni ikintu kimata. Ase muzi gutinya imbwa bya nyabyo yego. Umutima ati. Nawe ndagutinya kuri imwe. Emi uranutse ngo ndimbwa. Emi uranutse ngo ndimbwa. Umvishe ukuntu Emi avuze. Nagutinya imbwa. Imbwa iba ya mugenzi yayo. Nyamwe ndimbwa. Uringirwa mugabo. Nyamwe ndimbwa. Utari umugirigiri. Ukoresha imbwa koko nyamwe. Inyana y'imbwa. Ubu niyo mbwa ifite inda ni imbwa koko. Uri inyana y'imbwa. Iyo ntabwo ari imbwa. Iyo ntabwo ari imbwa nuko afite imbwa. Ubu uranyana yimbwa. Nuko afite Nyamwe aranyana yimbwa. Afite imbwa y'inda koko. imbwa y'inda yo niyo afite, ariko ahandi ho si imbwa pe. Eh, wabimenye ute Pasha? Mahiti. Mahiti niho. Mayi wambuye yongera. Ariko Emma atinya imbwa disi. Nanjye nanzi ko ari burage. None ikinda. Ya muntu ushorera iriya mbwa buriya ni iki? Buriya ni umushumba w'iki? Kandi dodo papi mba duteruye. Udupapise ngo numvise ngo icyo abakobwa bagura udupapi. Ariko ngo wazanye umugore iraje se? Komana we. Ubwo uri kumwe n'uwa mugabo w'inda nari. Mundebere umukobwa utinya imbwa ari kumwe n'amabawunsa. Do nguwo arirutse. Kumwe n'izindi. Nguwo arirutse. Umva ngo ari kubara. Murebe imbwa ari gutinya. Reka nze nyirereke. Dore ngiyi Simba. Aho sha yanamufata mwa. Gifate. Injiramo hariya urebe umukobwa, urebe agakobwa kananutse kitwa Emi. Kitwa Emi. Genda hariya harimo agakobwa. Ihita imufata. Iriziye we uko byatangiye dore abantu bose ngo barakinga inzu zose. Tuyihe ibiryo mani. Mani muyihe ibiryo. Tuyihe ibiryo mani. Ya nyama. Irabirya mani. Do kandi oya se. Nawe se. Ninde wirutse? Nanuza sha Edimo mwa. Edimo. Hey. Abantu batinya imbwa bahuriyeyo. Wowe wafunguye cano uyu munsi? Ehe. Cano yawe yitwa gute? Yitwa Nikita TV. Kutababwira ngo bakore subscribe. Kore subscribe, like na share. Ehe, mbega abakobwa beza, murasetsa, murakanze. Si oh mama, Akanyambo. Kuri cano yiwe bigisha gusukara. Oh. Kuri cano yiwe bigisha gusukara. Oh my God. Ntabwo naranitse bebe. Utambaza salon yanjye ngo bangane. Salon yawe ni yitwa gute? Yitwa Muganga Claire. Muganga urasetsa. Muze tugende guys. Nageze kuri convention, guys. Guys, ngo bavugaga bwayo. Ibintu byo kunywera inzoga kuri terrain ntibyemewe. Ajya ngo witwa nde muko? Ufite channel kutababwira ngo bakore subscribe? Iki kiganiro kiri behind the scene yaca kuri channel yanjye. Ahantu iri bunyure hose babwira bakore subscribe. Kuri subscribe. Channel yanjye na Pasha imwe yitwa Big Nyash. Big Nyash, indi yitwa Small Nyash. 2G ni 5G. 5G, see the 5G. Ngamwerekane Nyashya ari gukinga kugira imbwa ngo itinjira. See the 9G. Guys, mukore subscribe kuri Small Nyash TV na Big Nyash. Ya yindi se yitwa ngo nimba ari wahise uyisiba? Ya yindi. Ngo iriya nawa. Nawaki nawaki waki. Ariko ubu mana yanjye uragenda usaba subscribe koko. Wakoze ko ziza. Nafunguye YouTube uyu Kora munsi ndashaka zizane. Subscribe. Kora ziza. Ntayibonye ntabwo bishoboka. Ibintu ntabwo mbyemera. Behind the scene kandi yaca kuri channel yanjye. Iga muhimo. Ase nyamwe abakobwa bose bamara bafunguye channel urabafasha iki? Kariwe manager se wa YouTube, kariwe manager wa YouTube, ubwo gira icyo ubabwira abakozi bawe, channel tuzisibe. Urataha uratigita n'amaguru ugere Kicukiro. Munyumvire mabuja koko, bashaka kunyirukana koko. Sinavaho ariko mana we. Mabuja ushaka kunyirukana, ushaka kunyirukana. Twariye none ibi ni ibiryo biri bimaze kutugeramo. Iyo Twanywe. Iyo uhaze urabye. Eme na Pasha muzi. Iyo kwa Nyamwiza ko barya mwa. Ako bararya ibiryo. Barya n'amafi. Ahubwo nibagiye gufata biriya biryo Iyo uje saa byasigaye. 12 usanga breakfast igihari, uje nimugoroba kandi breakfast itari iya mu nk'ubu ngenda cyayiri ya mu gitondo izajya Imana. Niyo mpamvu byari abana beza gusa. Murakoze. Murakoze. Umugabo w'i Kigali se bahazi Ko rwa rukobwa ruremereye. ukuri inyama Ah, n'ukubisabwa. araremereye yapfuye wowe mabuja oya. Njye ariko napfuye mpagaze. Hi guys, so guys, my name is Pasha. Mfite channel yitwa Pasha. Imyaka ingahe wavutse kangahe? Pasha Navutse yavutse mu 2005. 2001 kuri 23 z'ukwa 5. Yego. Ubwo mfite imyaka Yavutse 2005. Urasetsa. Pasha nsatse imyaka 23. Shaka kubatumira kuri Karaoke TV Show. Ushaka kubatumira mu kimansuro. Kanya turamansura. Kuri Nyashi Nyashi. Kuri Small Nyash. Mu kanya nzi kuzikoresha ariko mbere ariko turakora. Muze kundeba ahantu mansurira hariya mu Gisimenti. Mansura ibiki wowe washobora kumansura? Guys, muze kuza saa Sangahe? Tuzagera ku mansura saa 7 za nijoro. Ariko murabona ukuntu n'umukobwa ari mwiza, oh mama. Narize ngo cya kibuga kiraho. Oya, imbwa iri kumoka iziritse. Nyamwiza Pasha na Yeme twahagurutse twaje. Nyamwiza dutangire sha amasaha yagiye tuve mu mikino. Harabura amasaha 2 ngo mutahe. Amasaha 2. Ndababeshya. Usoje sangahe twagiye? Oya nta kibazo ariko. Umva Queen. Eme nta na seni. Zari yomba se. Njye nyine nta nimwe mfite, niyo mpamvu ushaka ko dukora duhere kuzanye na Pasha, sibyo nyine. Turetse kubeshyanya biriya bintu nabyo gufungura tubica n'uyu munsi ni gute basharinga link kuri WhatsApp? Kandi arambwiye ngo yahise yauploadinga ari kumwe. Ntabwo uzi kubikora se? Imana pusinga ibi na produit. Baza mabuja. Mabuja mwe mufite tenike. Ahise abona Ni gute basharinga? Ariko nawe uramupfobeje tenike twarazirengeje. 100 ke na kuko byarama nako 1000 kare. Ngiye guhura namwe ntabwo muba muzi ko ntabwo wowe ubizi ko narwaye. Noneho mbaceho nihuta Pasha tumwe ihute nyamwe ihute ime mudashwana. Uhite ugarate hehe garuka mukobwa. Ibi ni ibikire. Ibintu baragutuka. Ibintu nkubita. Twagiye. Ariko nyamwe uzafate channel urumva yitwa Ishinyizo behind the scene, uzayifungure kuri zero tuza gushutinga tuza ko mbona barahagaze hano baratwirukana ndagatora mama. Jewe. Nyamwe, dore ufite bonsa wawe ejo bundi batwirutseho aragusiga koma. Simwe muri ariko Uriya muginga guys, aramusiga sha. Guys, ibaze ko abantu bifata bakirukanka nta kibirukanganye, guys, baba bari iki? Si abasazi? Aba ari iki? Abasazi. Ubu wabisubiramo, mabuja? Mabuja unarutse se abaho? Ariko JP, komeza ushinga nyamwiza kandi twebwe. Umva, twagiye. Ni hehe, nyamwe, bari buhagarare? Oh mama. Ariko burya u Rwanda dufite abakobwa, reba abakobwa babiri. Oh. Iyi ni 1G, no ni G100. Njyewe ndi cya kirindazi bakita ngo iki? Danger. Ase undi wazagiye muri Miss wowe? Gukora. Miss se? Gukora iki? Araba Miss kangahe? Kandi Miss ku giti cyawe. Hajya Miss w'u Rwanda za. Tugiye gutangira action, twagiye. Action. Turatahira behind the scene. JP we rwose.